Nakubwiye ngo wagiye kuza arayizorokeye ntazivunagura. Uri kumva ukuntu ameze? Urabona aho hantu wahereye, ahantu Waretse. wahereye, genda. Ndagukubita. Ukubita nde? Ariko ubundi wowe ubona nkutinya? Ubona wowe nkutinya? Nta n'isoni? Iyo utazananzaraho iyo miteto, ntabwo ngutinya. N'ikindi gihe ubona nkubaha rero, namba nakwihorera ukageraho. Message ariko wayumva? Numva iki? Numva iki? Numva iki wowe? Message wayumva? Nta kintu numva na Izina kimwe. ry'Imana arasohoka. Ni izina ry'Imana karagusobanurira. Aho kugira ngo uriya asohoke, we ni wowe wajya imbere yiwe, ni wowe wasohoka. Nta n'isoni ubona afite? Ibi isahani y'ibiryo y'umwana uko ubizi, aza no kudusura, uramuzi, ntarya n'ibiryo bingana na Reyini. Ubanza arusha kurya murumuna wanjye, ariko isahani imwe niyo yabaye ikibazo muri uru rugo ku mwana tuvukana. None ngo umwana w'imyaka 10 n'ingahe ngo arashaka ajye muri ghetto. Ubwenge buke ugira n'umutima mubi n'inda nini y'ubusambo yakunaniye, ufata umwana w'imyaka ingahe ngo ajye muri ghetto. Umva, ngwino hano. Ariko se kuri kuza ukuru Ngwino hano. n'ubana wowe. Ceceka aho ngaho, ceceka, mbabarira, wihangane, unsubize utanyuje ku ruhande, sibyo? Uzi ko umbonye. Reka, nta by'imikino nshaka gukina nawe, urumva? Ntukajye ushaka kunshyushya mu mutwe. Biriya bikapu mbonye hariya ni ibyande? Ibikapu si ibikapu. Ibikapu mbonye hariya muri kiriya cyumba cya ruguru ni ibyande? Ibya murumuna wanjye. Inde? Murumuna wanjye. Okay, murumuna wawe. Kuba biri ahangaha bisobanuye iki rero? Hari umuntu w'iwacu njye wari wabona aza hano muri uru rugo, cyangwa hari ibikapu by'umuntu w'iwacu cyangwa w'ahandi wari wabona aza hano? Biriya bikapu ko biri hariya birahamara iki? Nsubiza vuba mwana, nsubiza vuba. Siko buriya birakariyemo, hari Nsubiza ikihe vuba. kibazo? Nyine mbwira rero sasa. Uretse dusuppose, uretse ko ataje no kunsura, yaje kuba hano. Yaje kunsura bwo ntabwo wagira, ntabwo Oya, warinda ubaza buretse. gutya. Buretse, subiramo ijambo numvishije. Yaje kugira ate? Yaje kuba hano. Kuba ahangaha nkande? Urumva ya nyine afite ikigo agiye kwiga. Se bure wandetse, uranshakaho iki wowe? Ngo nkubwire, ntuze kuzamura kamere, ntuze gutuma ndakara mwongere ku rwego nakora ibintu bitandukanye n'ibyo ari byo. Uriya muntu, biriya bikapu yazanye hano, yabizanye ahangaha mu ruhe rwego? Bivuge utabizanamo blague, ntabwo nkunda ibintu bya blague. Murumuna wanjye asigaye yiga inaha rero. Urumva nese ubundi yakiga inaha ataha he? Yajya gukodesha inzu se kandi duhari? Rero azaza azi yiga ataha hano. Murumuna wawe asigaye cyangwa se asigaye cyangwa yaje kwiga inaha? Yagiye, bayabonye ikigo ejo bundi, agiye kuzaza yiga inaha. Ibyo bintu se mama warabizi? Iwanyu barabizi ko yaje kwiga i Kigali? Barabizi rero se mama yawe. Hanyuma bamupangiye kuza kuba hano gute? Ni njye wabimubwiye. Wowe wabimubwiye ngo azaze kuba hano muri uru rugo? Cyane. None se yaba he? Aha ni kwande? Iwanjye nawe. Iwanjye nawe? Yego. None ko ari iwanjye nawe, ni wowe wamuhaye uburenganzira bwo kwinjira utambajije? Nari nzi ko ndi bubikubwire yaje. Izi ikibazo kuba murumuna wanjye yaza hano? Reka nkubwire, reka ngusubiriremo bwa mbere n'ubwa nyuma. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo i Kigali ipura yaruwe irishyura. Ko yaje kuba ahangaha, yazanye ibizajya bimutunga? Yego, uko mwami Imana ese Subiza, murumuna wanjye yajyaga subiza. ajya yishyura? Nsubiza, winzanaho blague. Ko yaje kuba ahangaha, ibiryo bizajya bimugaburira azajya abyishyurira? Amafaranga yabyo yayazanye cyangwa? Icyo nicyo cyonyine ushaka kumenya. Kandi wige gutekereza, kunsubiza ibintu bijyanye n'ibyo ndi kukubaza. Niba utarasobanukirwa, ariko reka nkubwire, ubundi abagore b'abapfapfa i Kigali mubayeho gute? Reba iyi Kigali, reba ikintu cyose i Kigali turacyishyura amafaranga. Please, ntukajya unzanaho ibintu by'imikino, ntukajya unzanaho ibintu by'imikino. Ibintu byose biribwa muri uru rugo, ibintu byose bikorerwa muri uru rugo, njyewe mba nabiteye imibare, mba nzi ngo bigenda gute n'amafaranga bisaba. Ntabwo ngiye nshinzwe ko, ntabwo narongoye barumuna bawe na bene wanyu, urumva? Nta burenganzira wowe ufite bwo kuza kumbwira ngo reka nkwereke, uyu munsi nakujwigiriza. Ugeze no kuri level yo Nta kunkubita? burenganzira n'ubu. Ugeze kuri level yo kunkubita? Reka Uzize umuvandimwe wanjye? Yego, ahubwo se nguhondagure nkuvune? Hita ugenda aka kanya, sibyo? Ubu aka kanya njye muri douche nsange amaze kuzinga ibintu bye agiye. Niba udashaka kubona intambara muri uru rugo, nsange ibi bintu yabizinze yagiye. Ntabwo mu biryo cyangwa mu bintu byose bindeba muri uru rugo, ruriya rwana rw'iwanyu rurimo. Urwana, urwana ngo urwana, nta n'isoni ufite? Urwana, ngenda ko, ngenda ko, ngenda ko. Nyine urwana rwa he? Urwana rwa he? Ngenda ndashaka usobanurire ngo urwana rwa he? Urwana rwa hehe? Urwana rwa he? Reka nkubwire kandi ndagukubita. Ngo urwana rwa he? Ndagukubita. Ngo urwana rwa he? Urugendo rw'iwacu. Abavandimwe banjye ngo ni urwana, umuvandimwe Ariko wanjye. reka. Njye ndashaka kumbwira, umuvandimwe wanjye ngo ni urwana. Ndekura. Umuvandimwe wanjye ngo ni Bisubiremo urwana. se? Umuvandimwe wanjye. Bisubiremo noneho Bisubiremo. ko noneho ndi umusazi. Bisubiremo, ni izina ry'Imana. Nta Bisubiremo. mwene wanyu n'uyu n'umwe. Iyo wongeye ukavuga Uretse urwana ukambara. Nta rwana rw'iwanyu ruri hano. Kandi njye uyu munsi Ariko waretse. Nyine nawe turarwana, nta n'isoni, umuntu utagira discipline, ngo urwana umwana umuvandimwe wanjye. Simukeneye hehe muri uru rugo? Ahubwo ubwo kwajyana. Ubyumva, ubimenye. Kwajyana. Sohoka wandagare cyangwa wohohe nawe ugende. Wazi ko n'umwana namusiga se? Turagenda. Genda, genda. Uzanzu reka nkubwire rero, mwa bagabo mwe, nanakubwire nawe mwese abagabo, reka nkubwire ukumva wowe, nanakubwire, uzasuzugure umuntu utazongera kuzamura akaboko kawe be, tongera ukazamura nanakwereka. Uzasuzugura umugore utagira akazi, uzasuzugura umugore utagira amafaranga, babandi ba housewife, nakubwiye ngo ntiwongeye kunkoraho. Ndimo ndagusobanurira umuntu uzasuzugura uwo ari we. Musohore. Uri kumva neza? Musohore. Ujya usuzugura, uretse gato be, nubwo uri umugabo muri uru rugo, nta burenganzira na buke ufite bwo kunkura. Nubwo uri umugabo muri uru rugo, nta nubwo undusha amafaranga ku buryo wanzaraho icyo gitsure cyawe. Uri kumva neza? None ngo umuvandimwe wanjye ngo yaje kuba hano, hari minerval nkubwiye ngo umwishyurire, ni iki umbwira ngo ngewe hari minerval, isahani y'ibiryo muri murumuna wanjye? Isahani y'ibiryo se barayitora? Nzayizaza mbimuhaye. Umva nkubwire. Ntuzongeye guhaha muri uru rugo. Mbikubwire nanabitsindagiye. Nsange yasohotse. Ntahajya kandi ariga hano ameze neza. Unavuge gake atanakumva, ahubwo akumva uko umeze n'ukuntu bakubahaga mu rugo iwacu. Umugabo Ntabwo ahava. umugabo w'igisambo. Ntabwo Isahani ahava. imwe. Ntabwo Isahani imwe y'umuvandimwe. Nsubiza ngo ntabwo ahava, noneho ndahamwisohorera. Uhamusohora. Noneho reka nze, noneho ngewe urumva ibyo ndi bumwibwirire Uhamusohore. n'ibyo ndi bumukorera. Wahamusohora. Abagore binjije. Umugabo wo winjije w'igisambo. Ubwiza ukuri. Kumva. Ubwiza ukuri, i Kigali nta muntu n'umwe ureberera undi. Urumva neza? Nyoko na so barakora, bafite ubuzima babayeho, bamufata, bamucumbikira, bamushakira inzu i Kigali yo kubamo. Njye ntabwo nza. Si umwana ungana kuriya wamushakira inzu? Aramaze. Wamushakira inzu ari nkawe agakodesha. Nta bene wanyu bandi mugira inaha? Ni njyewe utuye hafi y'ikigo Oya, yigaho. Ndakubaza, nta bene? Barahari. Okay, agenda ajye kwa cyane ko ari na bene wanyu. Ajye yiga atega se? Ibyo biramureba. Kubera Ibyo yaje i Ntabwo Kigali bimureba. ndateze se? Ntabwo Ubundi nawe bimureba. ubwawe aratega. Ntabwo bimureba rero. Kandi reka Kandi ni njyewe wanabishaka. Kandi reka Bantu nkubwire. nakubwiye ngo wagiye kuzana izo roki ntazivunagura. Uri kumva ukuntu ameze? Urabona aho hantu wahereye njyewe, ahantu Waretse? wahereye, genda. Ndagukubita. Ukubita nde? Ariko ubundi wowe ubona nkutinya? Ubona wowe nkutinya? Nta n'isoni. Njye utazananzaraho iyo miteto, ntabwo nkutinya. N'ikindi gihe ubona nkubaha rero, namba nakwihorera ukagira ngo Message ariko wayumva? Numva iki? Numva iki? Numva iki wowe? Message wayumva? Nta kintu numva na Izina kimwe. ry'Imana arasohoka. Ni izina ry'Imana karagusobanurira. Aho kugira ngo uriya asohoke, we ni wowe wajya imbere yiwe, ni wowe wasohoka. Nta n'isoni ubona afite. Ibi isahani y'ibiryo y'umwana, uko ubizi aza no kudusura, uramuzi, ntarya n'ibiryo bingana na Reyini, ubanza arusha kurya murumuna wanjye. Ariko isahani imwe niyo yabaye ikibazo muri uru rugo ku mwana tuvukana. None ngo umwana w'imyaka 10 n'ingahe ngo arashaka ajye muri ghetto. Ubwenge buke ugira n'umutima mubi n'inda nini y'ubusambo yakunaniye, ufata umwana w'imyaka ingahe ngo ajye muri ghetto. Abagabo mwabayemo, ntuzigere umuhahira n'umunsi wa rimwe. Nzaza muhahira n'umunsi wa rimwe. Ni wowe nzajya ndya ibiryo nawe yariyeho, cyangwa uzajya uteka inkono ye? Nzaza namutekera ibiryoshye ahubwo kurusha ibyo uri burye, kugira ngo nanakwereke kuri Ariko zero nizere ko uri imbere gukina- ye. uri gukina filime. Nkina siki? Nkina iki? Nizere ko ari nka filime. Nkina iki? Umugabo w'igisambo gusa, isahani y'ibiryo ku mwana w'imyaka 16, kuko yaza kuzana iyo mikino, uwo mwana ajya muri ghetto. Ese aho ari nka mushiki wawe yajyayo? Nta nubwo Yaba murumuna wawe? Wari wamubona hano? Kuko ntabugira. Abugira ni bakuru, ntawaza kuba hano. Uri kumva? Ese reka nkubaze, hagize uwo bihura n'ikibazo akahukana cyangwa akagira ikihe kibazo akaza hano, namwanga? Ntawe uteze kuza rero. Byabaye kutazi ejo uko biba bimeze. Reka nkubwire, ntabwo turi kuburana. Ni njye mugabo muri uru rugo, ntabwo ari gufata ibyemezo. Nutamusohora ndamwisohorera. Rero reka narakubwiza ukuri, narakwerura. Ndamwisohorera. Muri uru rugo nta muntu ufata icyemezo. Ndamwisohorera. Nta mugabo, nta mugore, twese Izina dufata ibyemezo. Icyo nzi cyo, ari buze kwifatira imyenda. Inde, inde, inde? Ariko ibyo ni ibiki? Ariko reka mubwire rero, nakwibutse, kanguka, kanguka. Umuryango w'iwacu ntabwo ari uko umeze. Nta n'imikino ugira kugira ngo nsohorere umuvandimwe. Nagenda mbere cyangwa wowe ugasohoka. Ndabyumva. Cyangwa urugo nta, niba ushaka amahoro, nyamara urugo ntabwo uraramo. Ndamwisohora. Uraseka se iki? Ndamusohora. Uraseka. Ubwo arisohora. Wowe uraseka iki? Ubwo Nta arisohora. n'isoni ufite, uraseka iki? Ubwo nibwo ugiye kumenya noneho ngewe wa nyawe. Buriya bajya kunyitiranya, aje muri uru rugo kuhaba. Uru rugo rubamo abantu batatu, hajemo umuntu wa kane. Umukozi ejo ntabwo namwirukanye bitewe n'ubuzima, nabonaga ukuntu biri kugenda nabi. None wowe nirukanye umukozi kuko ibintu biriho birancanga, guhaha biri ikibazo, wuzanye murumuna wawe. Bivuze ngo nyine wowe uri guhangana nanjye ku bijyanye n'imitungo ya hano cyangwa se n'ubushobozi bwa hano. Imitungo se ugira? Noneho reka nkubwire, noneho ngewe nutamusohora ndamwisohorera. Ntawe usohora. Wowe ni wowe ugenda mbere. Ahubwo reka nkubwire ikintu kiza. Okay. Wowe niwe ugomba gusohoka kuko wananiwe. Hagarara hano se nyine, hagarara hano, hagarara aha, niwe ndi kubwira. Noneho reka nkubwire, we ubwo arasohoka muri uru rugo arira, aragenda aravuga ibintu navuga ibintu yaboneye muri uru rugo. Hagarara hano. Wowe urumirwa. Hagarara hano nkubwire. Uretse. Ntubwiye mbere, uretse iki? Mbega uretse iki? Bundetse, yewe ndakwereka, ndamukorera agashya. Sinajyaga mufata nk'umwana mu rugo hano, sinajyaga mufata nk'umuntu nta kibazo dufitanye aha. Hari ubwo wari wabona nserera na famille y'iwanyu? Ariko noneho kuko wamuzanye kuba muri uru rugo, ukamuzana kubw'impamvu zawe bwite ngo niwe ufate ibyemezo, noneho wowe nturebe ukuntu uba unyikarakashe, ukarwana nanjye, ugashaka kubyuka urwana nanjye hano, kandi abantu babona dusohotse tugeze hanze bakabona turi guseka, bakavuga bati: "Iyi niyo couple ibanye neza, ubuzima bwabo bugenda neza." Hejuru y'ukuntu wowe wantesheje agaciro gutya, hejuru ya murumuna wawe uza kubahanga iwanyu barifata Vuga bakampangira. gake atakumva. Noneho reka nkubwire, ngewe noneho ndamwisohorera nabi n'amahane, ku buryo nagenda akabwira iwanyu ibyo yabonye, ntazongera no kurota kugaruka muri iyi nzu. Nkubwiye kumusohora rero, mwijyaniye birakunaniye. Noneho njye ndamwisohorera, njyewe ndamwisohorera kugira ngo nkwereke icyo ndi cyo, noneho nkwereke ko ndi umugabo muri uru rugo utanyobora. Ngwino hano nkubwire. Uranjyana? Hagarara hano. Ntabyo nshaka, ndekura aho. Asajya wumva urebe Ndekura. ugabanya ayo mahane. Ndekura. Umva ariko, tuza. Kandi reka nkubwire. Tuza ariko. Noneho sinshaka gutuza. Ntuse ushaka Sinshaka intambara? gutuza. Tuza. Ndashaka intambara. Tuza. Ndaruhuka ari uko uriya mwana asohotse muri iyi nzu. Noneho kugira ngo ubyemere neza. Tuza nyine, tuza. Ntabyo gutuza mfite. Wimbwira ngo nintuze. Reba hariya. Hejuru y'intambara, wimbwira ngo ntuze. Reba hariya. Ndeba iki se? Reba nyine hariya. Nta kintu ndeba. Uriya mwana nasohoke muri iyi nzu agende. Ariko pe, ubu uzi ko abafana banjye bari kukureba? Ni akazi kabo. Babizi se kuba wakuruye abantu hano muri uru rugo ubazana? Ubu uzi ko ari prank, none ukaba uri Iyo kwigaragaza. ni prank nyine iramaze. Nasohoke hano agende. Yego ko mwana. Nasohoke hano Biriya agende. bikapu azajye se bamuhaye n'ikigo mu ntara, ntiyaranyuze hano agiye ku ishuri. Aravuga. Aryamye muri cya cyumba amaramo iki? Nyine ni kwa kundi yabanje kunyura ansura iminsi 2. Nuzi no kunsura iminsi 2 ni ikibazo, arahita akomeza ku ishuri. Ugiye reka manze- Yaranyuze hano kugira ngo abanze asure. Unabyumva, Uretse ubimenya mu gato. bya prank byawe ndakwiyamye. Bibaze kwigaragaza nabi, ese kujya uri kwerekana umutima mubi wawe? Ego, uzi ko abafana banjye bari kukubona? Birabareba mwana, ntukajye uzana ibintu by'imikino aha ngaha Yesu. mu buzima bwa hano i Kigali. Ese ubwo ni ubuzima bw'ubukene ubayemo buri gutuma utera Njye nabi ndakennye. gutyo? Njye None se ndakennye. niba wumva isahani Ndakujwibura niba ntuzane wumva bya isahani y'ibiryo yakubayeho ikibazo kuko ubu rero puraka kwawe irahagije, tugenda no mu buzima busanzwe kuko bakubone nyine ni wowe ukunda kwigaragaza. Nta kintu nshaka kubambona. Papa, wigaragaje. Ndakwiyamye. Isahani y'ibiryo y'umwana umwe Bigusubiriremo ngo neza. yakunaniye. Bigusubiriremo neza, simushaka muri uru rugo. Ntawe uhari n'ubundi, ni iminsi 2 amara uyu Ariko umwe iyo minsi 2 ni warangiye iyande ubwo? ejo azajya. Ninde wamuha None uburenganzira nta bwo nubwo abavandimwe banjye se bazansura? Noneho bibaye ibikihe kibazo? Nkamureka. Abavandimwe banjye ntibazigera bansura. Guys, reka mbabwire noneho, uyu munsi muramubonye yabigaragarije, nta bintu byinshi ndi buvuge.